bene data mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, nejejwe nanone kubaha akanya kongera kugaruka kuri urubuga rwacu rwitwa Pastor Peter Musisi channel official, which is the official channel, kugira ngo tuganire ku byerekeye ibitureba ubuhe buryo ko biri ubugingo bwacu. Ndishimira kuba nongeye kuba nkiri muzima naye muri bazima. Bene data mwese bashiki banjye ab'Imana ishoboye kurinda kugeza uyu munsi, ko turi mu gihe kibi cyane cyo gutwarana cy'ibihe bya nyuma, ibihe by'imperuka byo kurimbura abari mu isi. Ubundi iki gihe cyitwa igihe cy'umujinya w'Imana. Reka rero mbere ko nkomeza dusenge Imana. Uhoraho Mana yacu kandi Imana ikomeye, niwe murengezi w'ubugingo bwacu, niwe mukiza, niwe dutabaza, niwe twambaza, habwa icyubahiro. Ushimiye aka kanya keza, ushimiye abavandimwe, ushimiye umugezo dukorana Chris, ushimiye n'abandi bose wahaye umutwaro kugira ngo ubutumwa bwiza bwamamare hirya no hino ku isi. Ushimiye n'itorero ryawe rikorera mu ibanga uzi igizwe n'abera bawe batoranyije mu isi. Mwami habwa icyubahiro. Tubabarire gucumura kwacu ko turi abantu, sibanganye ibimenyetso by'ibyaha byacu, kugira ngo Mwami wanjye tugukorere, kuko bwacu turi imishimu ihubujwe mu muriro, nk'uko umugaragu wawe kandi umutambyi Yosuwa yarari ubwo wamurengeraga imbere y'umwanzi. Natwe niko tumeze maso yawe, dukize uturokore mu bikomeye n'ibigoye n'ibiteye ubwoba. Muri iki gikomeye rero cy'abantu gusubira inyuma no kugira ubwoba no kunamuka, uduhe intege, uduhe gukomera, cyaba icyiza cyaba ikibi, ikintu na kimwe gihungabanya imiterere n'imitekerereze yacu n'imyumvire yacu, ariko cyane cyane kwizera kwacu. Baranatwe muri byose kandi bari n'abateze amatwi n'abakurikira areba ikiganiro, tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Ndabashubije rero bavandimwe bari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, bumva bari muri Kinyarwanda, n'abari mu karere, n'abari hirya no hino ku isi, ntibagiwe n'abandi bose bavuga ururimi cyangwa indimi zishamikiye ku rurimi rwacu rw'Ikinyarwanda, nk'Abarundi, Abanyamurenge, Abanyabwisha, Abafumbira, Abahororo, Abahangaza n'Abaha. Nkaba mbifuriza kugira ngo ubutumwa buzageraho wese buzamufashe. Amazina y'uko bisanzwe ni Pastor Peter Musisi, muri kumwe uri ku buhanga bw'ibyuma n'umuvandimwe Chris Iranzi. Abarundi mbifurije kugira ngo mukurikire neza. Uyu munsi turaganira ku kintu cyacu, turaganira ku byerekeye igice cya 4. Uyu munsi turaganira ku isi gushije ishyano, igice cya 3. Ni igice cya 3 turimo turashaka kumenya isi igushije ishyano. Aya magambo twavuze aho tuyakura, yuko tuyakura mu Byahishuwe 12:12. Hari amagambo nifuza yuko twaganira, cyangwa nifuza yuko nabibutsa so kuyaganiraho. Ni amagambo ushaka kugira ngo wenda tuyasuzume tube tuyibukiranye. Amagambo aravuga ngo nuko rero wajuruwe, namwe abari bamo nimwishime, naho wowe wasiwe nawe wanyanja we mugushije ishyano, kuko Satani yababandukiye afite umujinya mwinshi, azi yuko afite igihe gito. Amen. Amagambo dusanga muri Danieli igice cy'8 umurongo wa 19. Hari amagambo avuga ngo, arambwira ati, umva ngiye kukumenyesha ibizaba mu gihe cy'umujinya wo kumperuka, kuko ari igihe cy'imperuka byategetswe.
bakundwa, turi mu gihe kigoranye, ni igihe cya Satani, kuko afite umujinya mwinshi. Ni n'igihe kandi cy'Imana mu burakari bwayo, kubwo abantu kutumvira no guhindukira, ahubwo abantu bagakora imipango ikomeye yo kurwanya Imana muri za filozofi, muri tekinoloji, science and science fiction, no mu bindi bikorwa byose bijyanye n'ubukorikori cyangwa n'ubukorikori, hagamijwe kugira ngo iby'Imana biburiremo, kandi iby'Imana nibyo bugingo bwacu. Reka rero turebe amagambo ushaka ko twitegereza. Aka pamphlet mureba karagaragaza umugambi wa Antikristo mu kanya tugiye kumva, kugira ngo ye kuboneka namba. Kristo ye kuboneka. Antikristo arashaka ko Kristo ye kuboneka namba. Hanyuma rero nubwo bimeze bityo, Imana yo mu ijuru iracyari ku ntebe yayo imbabazi, iracyakora, iracyatuma abayo kugira ngo bayikorere. Turimo rero turareba, tugiye uyu munsi kwiga ku kimenyetso, kimwe mu bintu bitumye abantu benshi basubira inyuma. Niba ngombwa wenda higisha tuzagikomerezaho, ariko nagira ngo uyu munsi twige ku byerekeye ikimenyetso n'igishushanyo cy'inyamaswa. Tumaze iminsi twiga twize ikiyoka, twize no twasangiye n'inkuru zijyanye n'inyamaswa iyo ariyo, ariko hari ibintu bibiri abantu benshi bibaza kandi bajya bambaza, nshaka kugira ngo dusangire uyu munsi. Cyane cyane turibanda ku byerekeye igishushanyo cy'inyamaswa n'ikimenyetso cyayo. Reka noneho twibukiranye gatoya kugira ngo turebe mbere na mbere ikiyoka, turaza no kureba igishushanyo. Tugiye kureba ikiyoka, ariko turaza no kureba inyamaswa, twongere tuyibutse mbere yuko tujya ku gishushanyo ndetse n'ikimenyetso. Igice cya kabiri, hari amagambo mu byahishuwe, hari amagambo ushaka kugira ngo turebe, 12:3 kugera ku murongo wa 4. Hari amagambo agira ati, mu ijuru haboneka ikindi kimenyetso, mu ijuru haboneka ikindi kimenyetso, mbona ikiyoka kinini gitukura gifite imitwe 7 n'amahembe 10, no ku mitwe yacyo gifite ibisingo 7. Iki ni ikimenyetso gikomeye, aricyo kiyoka ko twabivuze. Ikiyoka ninde? Ni Satani. Murongo wa 4 uravuze ngo umurizo wacyo kurura 1/3 cy'inyenyeri zo ku ijuru gizunya mu isi. Icyo kiyoka gihagarara imbere y'umugore waramukwaga, kugira ngo namara kubyara agere ko kirye umwana we kimutsotso. Iki kiyoka rero ngo tugiye kubibona, Bibiliya igisobanuraho neza, ikavuga ko icyo kiyoka ari Satani ubwe, nkuko tubibona mu byahishuwe 12:7 kugera ku murongo wa 12. Hari amagambo agira ati, mu ijuru habaye intambara, Mikayeli n'abamarayika batabarira kurwanya cya kiyoka. Ikiyoka kirwana n'abamarayika bacyo ntibanesha, kandi mu ijuru ahabo ntihaba hakiboneka. Cya kiyoka kinini kiracibwa, aricyo ya nzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani, aricyo kiyobya abari mu isi bose. Nuko kijugunywa mu isi, n'abamarayika bacyo bajugunywa nacyo. Bakundwa, rero turimo turareba icyo nifuza ngo tumenye kandi dusobanukirwe, nuko ikiyoka tumaze kucyumva, tumaze kubona ko ari Satani. Hanyuma rero ikiyoka cyaje gushyiraho ubutware ku isi, kibufasha ubutware buyoborwa n'abantu bambaye umubiri, abantu bemeye kugurisha ubugingo bwabo, abantu bitangiye kugikorera. Abo bantu bategetse isi kumara imyaka 2000. Mu gihe cyabo rero babambye Yesu, nabwo baracyakomeza kurwanya kuri,
ndetse ubu bari urwego bariho n'ubw'abanyakristo uko twabivuze. Abo bantu bitwa ubutware bwa Roma, nibwo butegeka isi, nibwo burwanya Kristo mu buryo bw'amayeri kandi bukagerageza kwihishira, ariko tukabumenya. Hanyuma rero uwo mugaragu w'ikiyoka we yitwa inyamaswa. Hanyuma iyi nyamaswa rero yagaragaye igihe cya Yohana igice cya 3, aratubwira ngo njye hagarara ku musenyi wo ku nyanja, ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja ifite amahembe 10 n'imitwe 7. Mwumve murebe yuko kino kintu ari gitangaza. Umwana asa na se. Inyamaswa tuvuze ko ari ubutegetsi bw'abantu, ariko bukora Satani butegeka isi kandi burimo gutegura gahunda yo kuza kwa Antikristo. Igitangaje ibyarangaga Satani nibyo binabaranga, imitwe 7 n'amahembe 10. Hanyuma rero umurongo tuyo tukomeje dusanga amagambo avuga ngo ku mahembe yayo iyo nyamaswa hari ibisingo 10, no ku mitwe yayo hariho amazina yo gutuka Imana. Iyo nyamaswa nabonye yasaga n'ingwe, amajanja yayo yasaga na yaruko, akanwa kayo kasaga n'ak'intare. Cya kiyoka kiha imbaraga zacyo n'intebe yacyo y'ubwami n'ubutware bukomeye. Nguko kugushishana k'umuntu ngaho aho ikibazo gitereye. Ahangaha ibitwara byiza, ariko tugira kubisobanura kugira ngo turusheho kumenya. Noneho rero iyi nyamaswa nk'uko tumaze kubibona ni ubutware ariko bukorera Satani, bufite ishusho ye. Bibiliya itwereka ko umuntu yaremwe mu ishusho y'Imana, ahabwa umugisha kandi ahabwa n'ubutware bwo kuyobora ibyo Imana byose yaremye. Ariko hanyuma umuntu aragwa, afata kamere ya Satani, agira ishusho ya Satani ubwe. Niyo mpamvu Yesu yabwiye abayuda akababwira ati mwebwe muri abaso Satani. Niyo mpamvu Yohana Batista yabwiye abafarisayo bari bamusanze n'abayuda muri rusange, aravuga ati mwabana b'incira. Kuba barabincira ni ukugira character, ni ukugira imiterere n'imigendere n'imyumvire ya Satani. Nta kindi, suko incira yari ababyaye mu buryo bwo kuba yuko bavuye mu rukiri rwayo, ariko mu buryo bwo by'imyumvire n'imiterere na kamere bari baramaze gufata kamere y'urupfu. Ikamere Satani afite yamukuye mu ijuru, agenda yandurisha abantu muri mwisi bose. Tugiye kureba rero, turebe iyi nyamaswa kugira ngo tugere ku kimenyetso n'igishushanyo cyayo. Tugiye kureba rero iyi nyamaswa, nubwo wenda hariho abahanuzi bandi n'abandi basobanura ubuhanuzi mu buryo bunyuranye. Reka turebe ukuri kwa Bibiliya n'ukuri kwihishurwa twagize butwigisha ukuri neza kw'ibi bintu. Iyi nyamaswa, mbere yuko tugera ku murongo wa 11 ngo tubone inyamaswa yavuye mu gitaka, reka turebe umurongo wa 3. Nuko mbona umwe mu mitwe yayo usa n'ukomeretse uruguma rwica, ariko urwo ruguma rwayishe rurakira. Abari mu isi yose bakurikira iyo nyamaswa bayitangarira, baramya icyo kiyoka kuko cyahaye iyo nyamaswa ubutware bwacyo. Baramya n'iyo nyamaswa bati ninde uhwanye n'iyi nyamaswa kandi ninde ubasha kwirwanya. Ihabwa akanwa kavuga ibikomeye n'ibyo gutuka Imana, ihabwa no kurama ngo imara amezi 42, ibumburira akanwa kayo utuka Imana no gutuka izina ryayo n'ihema ryayo n'ababa mu ijuru. Ihabwa kurwanya abera no kubanesha, ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye kuremwa kw'isi.
nuko rero ufite ugutwi niyumve, nihagira ujyana abandi ho iminyago nawe ubwe azajyanwaho umunyago, kandi uwicisha abandi inkota nawe akwiriye kwicishwa inkota, kandi hano hariho kwihangana kw'abera kuri no kwihangana kw'abera kuri no kwizera kwawe. Haleluya. Bakundwa, tugiye guca mu ncamake dusobanure muri ubuhanuzi. Ubuhanuzi umurongo wa mbere kugera ku murongo wa 10 turahasanga icyiciro cya mbere cy'ubwami bwa Roma bwategetse isi uhereye mu mwaka w'168. Ahangaha rero ubwami bwa Roma bwategetse isi ariko butangira kugera bwageze i Buyuda imyaka 63 nyuma ya Kristo. Hanyuma Abaroma bari bamaze imyaka irenga 100 bategeka, ariko muri kiriya gihugu bakirije mu gihugu cy'ubwiza mu mwaka 63 mbere ya Kristo. Iyo tuvuze umwaka w'168 tuba dushaka kuvuga umwaka ubwami bwa Roma bwatangiyemo, kandi tugashimangira yuko ari imbere ya Kristo. Ubwami rero bwarategetse. Daniel yabuhanuye mu ishusho yabwerekanye, cyangwa Nebukadinezari igihe yarotaga yabonye abwerekwa. Bwari bufite ishusho y'amaguru abiri y'ibyuma. Ni muri urwego rero nibwira ko dukwiriye gutekereza neza ayo maguru y'ibyuma yabayeho kugeza ku gihe cy'intambara ya mbere n'iya kabiri by'isi yose. Muri kiriya gihe ubwami bwa Roma bwakomerekejwe mu buryo bukomeye n'izo ntambara zombi. Intambara ya mbere yashigisha ubwami bw'uburasirazuba ariko kuguru kw'ibumoso, hanyuma intambara ya kabiri ishigisha ubwami bw'uburengerazuba ariko kuguru kw'iburyo. Intambara ya mbere yashinje ubwami bw'Uburusiya n'ubwa Ottoman, ari byo bihagarariye ubwami bwa Roma bw'uburasirazuba, ndetse na kiliziya yabwo y'Abaorthodox, cyangwa iyobokamana ryabo rigizwe na kiliziya y'Abaorthodox. Ubwo burengerazuba bwari buhagarariwe n'Abaroma, cyangwa cyuta Latin world, aribo bategeka isi kugeza icyo gihe. Noneho biba ngombwa ko bakurwaho, ariko gukurwaho byagenze bite? Nuko Budage bwari buhagarariye Roma ntagatifu, ariyo Roma ntagatifu ya Second Reich, cyangwa ubutware bwayo bwa kabiri. Batsinzwe mu ntambara ya kabiri ya mbere y'isi yose. Noneho mu ntambara ya kabiri y'isi yose bashaka kurwana ngo bagarure icyo bita Third Reich, cyangwa ubutware bwa gatatu, baza gutsindwa nabo. Uruguma rero rwishe iyo nyamaswa rurakomera, ariko ntirwayihwanyije, kuko inyamaswa irimo irategura kongera kuzuka, none ikazaza ikomeye. Izaza ikomeye mu buhe buryo? Izaza ari inyamaswa ya 8, ariko kandi inyamaswa ya 8 Bibiliya ikavuga ngo ni muri ba bandi 7, ivuga ngo ni imwe muri ba bandi 7. Izaza rije kumara igihe gito kugira ngo irimbuke. Icyo gihe gito izamara kigereranywa n'amezi 126, ariyo myaka 3 n'igice. Izamara ihinduye ibintu byose. Nubwo imyaka ya mbere izaba ari y'amahoro, ariko imyaka izamara yigaragaje kugira ngo irimbure ibintu byose, ibishyire ku murongo, n'imyaka 3 n'igice rivuzwa ahangaha. Iyo nyamaswa rero izagaruka, yabayeho ikomera ku ruguma rwayishe,
ubu turi muri periode yo kwitegereza itegurizwa n'inyamaswa yavuye mu gitaka. Iyo nyamaswa yavuye mu gitaka ivugwa nayo ni ubwami bwa Roma bwivuguruye buvanaho bya bindi bya mbere, ariko no bushyiraho ibishya, ariko biteguriza ubwami bwa Roma n'ishusho yabwo ya kera no kurushaho. Ahangaha nagira ngo cyo gucyumve kandi mu cy'agaciro tuza kugira no ahari igishushanyo turaza kureba aho cya gishushanyo cy'inyamaswa ya mbere cyari cyo. Aha rero turabona yuko nyuma y'izi ntambara za mbere, ya mbere n'iya kabiri, hadutse ubwami bukomeye ku isi. Ubwo bwami bukomeye kandi buteye ubwoba nibwo bwami bw'isi inyamaswa yavuye mu gitaka. Kuki yavuye mu gitaka? Yaturutse mu kuzimu, kuko abantu bari bashize intambara ziciye abantu bacitse intege. Abadayimoni nibwo baza. Abadayimoni baza bagamije kuza no kuba no batwara isi, kuko bibashaka bamaze kubigeraho. Gahunda yatangiye nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose yari yo gushyiraho ubwami bw'abantu badafite umubiri. Mu Cyongereza bakita non-physical entities. Uhereye ubwo ku mugaragaro turigishwa kandi tukayoborwa mu bikorwa byacu bya buri munsi n'abadayimoni, aribo twita mu ndimi z'amahanga ngo ni aliens. Abadayimoni rero baraje cyane cyane mu ntambara ebyiri z'isi, nibo bashyizemo ubwenge no guhishurira abantu uburyo bwo gukora intambara za nuclear weapons, uvuga ngo intambara za nuclear. Hanyuma rero inyamaswa yavuye mu gitaka nunguko yaje. Bibiliya yavuze ngo nuko mbona inyamaswa izamuka iva mu gitaka yavuye mu butaka. Iyo yari ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama ivuga nk'ikiyoka. Ahangaha ni ukuvuga inyamaswa yavuye mu gitaka, inyamaswa yatangiye gutwara isi yihishe inyuma ya Loni, yaje ivuga amahoro. Amahoro yayo yarashyikiwe n'amatsinda abiri agizwe n'ibihugu byishyize hamwe birwanya Hitler n'abambari be, nk'uko amateka babizi. Noneho abo amatsinda abiri yarimo alliances uko tuzita, nibwo mu communist bwasimbuye bwakuyeho ubwami bw'Uburusiya, ni ukuvuga ubwami bw'Uburasirazuba. Noneho na NATO cyangwa gahunda ishyirahamwe rishingiye cyangwa rihuriye ku byo bita OTAN cyangwa NATO. Ibyo byombi rero bimwe bafite economic policies cyangwa imikorere y'ubukungu ya gikapitaliste cyangwa y'abantu kugira umutungo buri muntu ku giti cye. Noneho abandi b'Uburasirazuba bo bari bafite gahunda yo gushyiraho ubwami bo baje ari abakomunisiti. Iyi ni filozofi ngo y'abantu gusangira ibyo bafite. Nubwo byari bimeze bityo, ariko buri muntu yavuga yuko azanye amahoro, ashaka kwishyura ukizana, abantu bakaba amahoro, bakabaho nta kibazo bafite, nta ntambara ziriho zikomeye zo kongera gusenya ibihugu. Ariko izo ntambara ntiziveho, zigakomeza ziriho mu bihugu bimwe na bimwe kugira ngo zisenye kandi zene kurimbuka kwa benshi. Ibyo rero ibyo byakomeje, izo ntambara zirahari kandi zigamije kugira ngo zice abantu uruhongohongo. Ubu twarinjiye mu ntambara yitwa intambara ya gatatu. Intambara ya gatatu iteye ubwoba, niyo cyane cyane nk'uko byahanuwe cyane byateguwe bigomba kubishingiye ku madini. Hanyuma rero tuve ku murongo wa 11 tumaze kumva iyo nyamaswa, turebe n'ibikorwa byayo ngo itegekesha ububasha bwose bw'aya nyamaswa ya mbere mu maso yayo, ihata isi n'abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe. Vuba ahangaha habayeho gahunda yo kugira ngo ya nyamaswa ya mbere itari igiye tuvuga, yari twe tumaze akanya tuvuga, yahawe imbaraga kugira ngo ikore uko ishaka. Ndavuga iyi ngiyi ya kabiri. None ikintu yakoze gikomeye ni uguhata isi n'abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe, kandi ikora ibimenyetso bikomeye, imanura umuriro uva mu ijuru,
abantu kugira ngo nibabona bumirwe. Umurongo wa 14 haravuze ngo iyobesha bari mu isi ibyo bimenyetso yahawe gukorera imbere ya ya nyamaswa, ibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamaswa yari ikomerekejwe n'inkota ikabaho. Bakundwa rero, inyamaswa zakoraga mu bumwe, zose zari zifite gahunda y'umwanzi, nyamara cyari ikintu kimwe nubwo zagaragaje muri twe mu buryo butandukanye, ariko ni zimwe. Noneho rero ahangaha turabona yuko iyo nyamaswa yatekesheje ububasha bwose bwa nyamaswa ya mbere mu maso yayo. Inyamaswa ya mbere ifite ububasha ni iyihe? Ni ubwami bwa Roma bwa mbere. Byakoraga ibikomeye, yakoze ibitangaza, ishaka kurimbura abantu, nako yari nabigezeho. Ni nayo yahawe ubutware bwo gutegeka isi no kwitwara uko ishaka. Ariko iyi nyamaswa ya kabiri yavuye mu gitaka, yabaye nkitijwe akanya gato ubutware kugira ngo ushobore gusohoza ibyo yagambiriye. Kandi ibyo yagambiriye ni ibihe? Icya mbere ni ugushyiraho igishushanyo. Igishushanyo cyari gisanzweho mbere, icyo gishushanyo bakakiramya, kandi igishushanyo cyari idini gatolika niyo yari yiganje muri icyo gihe, yicishije benshi, yarimbuje benshi. Ibyo rero byatumye yamamara, noneho irakomera. Bibiliya iyise igishushanyo cy'inyamaswa ya mbere. Turavuga ubutware bwa Roma bwategetse kugera mu 1945, hakaza intambara ikomeye yari ifite ibigamije kugira ngo abantu batuye isi bose no mu bumbe byigarurwe munsi y'ubutware bumwe, ari byo twita Loni. Ubu ngubu egambiriye kugira ngo ikore ishyano. Gukora ishyano tuvuga ni ukuhe? Ni ukuzana antikristo ku isi. Umurongo wa 15 uravuze ngo ihabwa guha icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka mu kivuge kandi cyicisha abatakiramya bose. Bakundwa, iki ni igishushanyo kigiye gushyirwaho kizica abatakiramya bose. Abatakiramya bose gushira ishyano, kuko kizasanira igishushanyo kigiye gutegekwa n'iyi nyamaswa, igihaye imbaraga, n'igishushanyo cyayo kihaye guhumeka kandi mu kivuge kandi cyicishe abatakiramya bose. Mutese bigiye kugenda bite? Igishushanyo kigiye gukomera. Amadini aya ngaya ubwo tuyabona agiye gukurwaho kuko ari maraya. Igihe cyaro kirimo kirarangira. Mu cyimbo cyayo hazashyirwaho indi gahunda y'imyizerere ishingiye ku medita, n'ibyo bita yoga, kandi ishingiye ku mikorere ya gikorikoni y'Abanyafurika ndetse n'abantu bari muri za Caribbean. Abandi byose bisigaye bazagenda babyongeramo gusa, nk'uko n'ubundi ubukristo n'ibyanditswe byera bya mbere barabimanipuletinze babijyamo. Noneho igishushanyo bagenda igishushanyo gisengwa, icyo gishushanyo gisengwa cy'icyo gihe cyicishije benshi. Muribuka amateka, muribuka igihe cya Luteri, uburyo benshi ba Protestant b'icyo gihe bishwe, abandi bakagirirwa nabi na Luteri ubwo agahigwa akabaho ngaho yihishe. Hanyuma rero y'ibyo reka turebe ikindi kintu gikomeye. Umurongo wa 16 uravuze ngo itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa uruhanga. Aha rero dusobanure ko hano haje ikibazo gikomeye cyane. Nta kintu na kimwe Imana izashyira cyangwa umuntu wari wese azashyirwa ku mubiri kikamuzanira urupfu, cyangwa kikamuzanira kujya muri Gehinomu. Oya, ibyo ntabwo byaba ari byo. Ahubwo biri mu mitima yacu biturukamo
ibyo bizazana kurimbuka k'umuntu, kuko nibyo bibamo ishyari. Mu nda y'umuntu nimwo haba ishyari, nimwo haba n'ubundi buryo bwose bwo guhemuka no gukora ibibi by'ingeri zose. Aha rero icyo bashaka gukora, ikimenyetso cyo bagiye kukizana, kizabitera bose, aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata, gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo. Amahanga rero yose abantu bazabonekamo, kandi aba bantu ntabwo bazafite ikimenyetso. Ikimenyetso kirimo kiri imbere muri bo. Twabonye yuko gahera mu mwaka w'776 nibwo hatangiye gahunda yo kwihutisha gushyiraho ubwami bwa Antikristo. Muri iki kinyejana cya 18 abadayimoni bakoze ibintu by'ubuvumbuzi bikomeye n'ubuhanga, ari nayo mpamvu habayeho ibintu bikomeye bijyanye no gukora inganda ku buryo bwihutirwa, icyaje kwitwa the Industrial Revolution. Ni ukuvuga ivugururamatwara ry'imikorere y'akazi yavuye gukoresha imbaraga za kimuntu, noneho mu cyimbo cy'umuntu haza machines, icyo twita the paradigm shift. The paradigm shift y'ikinyejana cya 20. Aha rero iyi gahunda yarajira mu kinyejana cya 20, cyane cyane hagati yacyo mu myaka za 50, noneho ivaho isimburwa niyo twita the digital age. Rero digital age niyo paradigm shift yacu dufite, tuganisha gusozera ibintu byose. Kagame n'ibyo rero ubu turi maza birakomeye. Uhereye icyo gihe hatangiye periode y'abantu gukira, kubona amafaranga, gutera imbere mu byo kwiga, cyane cyane mu kinyejana cya 19 abantu batera imbere no kwihutisha gahunda. Ubwenge buragwira, ibihugu byinshi muri Afurika nibwo byakoronizwaga. Noneho iyo gahunda yarajira mu kinyejana cya 20. Muri iki kinyejana nibwo mu hagati yacyo nibwo habaye ziriya ntambara satani yateje, ashyiraho umuryango w'abibumbye. Umuryango w'abibumbye niwe uyobora isi, niwe uvuga uyobora ibihugu byose biri munsi yawo, kandi niwe uteguriza kuza kwa Antikristo. Rero bikaba ari akaga kandi bikaba ari amage akomeye cyane ateye umuntu. 16 ngo itera bose, aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata, gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga. Aha rero nagira ngo twumvikane tujyane. Inyamaswa ituma cya gishushanyo kiba kizima kugira ngo cyicishe abatakiramya. Ubwo rero Iyobokamana arimo ritegurwa muri gahunda yatangiye mu cya 1968, mu cya 1980, mubare gatoya. Ni gahunda yatangiye mu cya 1986. Muri uyu mwaka hatangiye gahunda yaje kwitwa the Interfaith Dialogue. Bivuze ngo ni uguhurira hamwe kw'amadini yose, ingeri zose, ayemera Imana, n'atayemera, n'ayemera imyuka mibi yari yose. Yagombaga icyo gihe yarateranye kugira ngo yige uburyo yakorana mu mahoro. Icyo rero cyari ishyano. Niyo mpamvu rero mu mwaka w'2000, uko ibintu byari bimaze kugaragara iyo bijya, bashyizeho icyo bita United Religions Initiative, ukuvuga gahunda yo guteguriza kuza kw'idini rimwe ku isi. Ubwo aho tugeze, gahunda irihutishwa gushyiraho iryo dini
kandi rishobora kubanzirizwa no kuza kw'abo twita hari abo twita the spiritual hierarchy. Abo nibo baza kuza gutegura. Abo ni abaki? Ni abadayimoni cyangwa imyuka mibi izaza, kuko izaza parateganya ko ishobora kuzagira inama yo kuza kwabo umwaka w'ibihumbi 2025. Aba rero bakwiriye kuza bagasanga abantu bariteguye guhita bakira igishushanyo gisengwa ariryo dini rimwe rigiye gushyirwaho. Iryo dini abantu bose bakaryinjiramo. Iryo dini rizaba rikora mu buryo bwa gihindu, bwa kibuda, bwa gikirisitu, kandi none bwa kisilamu, kandi cyuzuye n'ibindi bikorwa byose byo kuramya ibigirwamana by'uburyo bwose byo kwisi yose. Niyo mpamvu rero hariho gahunda ikomeye yabo bantu kugira ngo baze batandukanye umuntu mu buryo bwo kumenya Imana. None bashyira icyo gishushanyo ni agahato k'abantu bose kuramiriza Imana muri icyo gishushanyo. Niyo mpamvu wowe uyu munsi ugomba gukira ukarokoka mu buryo ugiye kuza, kugira ngo uzarokore ubugingo bwawe, ubanze uhure na Kristo neza, azagukomeze. Ndagusabira kugira ngo uhagarare neza icyo gihe cyose ugitsinde. Hanyuma y'ibyo rero umurongo wa 18 umurongo wa 17 uravuze ngo kugira ngo ibyo bizakorwa kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda kirafite icyo kimenyetso cyangwa izina rya nyamaswa cyangwa bari w'izina ryayo. Ni ukuvuga ngo nkuko nari bivuze, gutangira mu kinyejana cya 18 hatangiye gahunda yitwa liberalism, hatangiye na gahunda yindi yitwa rationalism. Iyo gahunda ya rationalism ni itumba bari ku isi bose batangira ibintu byose kubikora hisunzwe ubwenge bwabo, abantu batagitekereza ku Mana nkayo mugaba n'umugabura w'ibiboneye byayo kugira ngo bitunge umuntu. Ahubwo abantu batangiye kwibwira bakoresheje filozofi zitwa humanism z'abanyaburayi ndetse na filozofi zitwa mysticism z'abantu muri Aziya. Ubwo bukorikori barabifashishije, noneho bibwira yuko bakomeye. Uhereye ubwo bigisha n'ibindi tubona, bigisha ibi tureba, ibintu bya feminism, ibintu bya gender equality, ibintu byo kuvanaho ubutegetsi bushingiye kuri za repubulika, kuvanaho ingoma zishingiye mu mbabarire zishingiye ku mitwarire ya cyami, bano bapromotinga cyangwa bashyira ibintu byo bita republicanism. Ni muri rwego rero isi ifite akaga, kuko ahangaha naho hari ikibazo gikomeye cyane. Bibiliya iravuze ngo kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa kugutunda keretse afite icyo kimenyetso cyayo, izina rya nyamaswa n'umubare w'izina ryayo. Kuvuga ngo umuntu ashobora kugura cyangwa kugurisha adafite icya mbere izina rya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Kuvuga ngo tumaze kubona ibijyanye, noneho ubwo tumaze kubona ikimenyetso, igishushanyo twamaze kukibona, ni idini rishya rigiye kujyaho rizicisha abatazaryinjiramo, kuko ari madini yose agiye gukurwaho, kuko madini yabarwa nk'amaraya mu buhanuzi. Ariko kandi Bibiliya ikayafata nk'aho ari igituma abantu ku isi babanebwe ntibagire icyo bakora mu rwego rw'iterambere n'ibindi byose bikenewe. Ariko cyane cyane barihora yuko muri ry'imbere iyobokamana n'ubwo rigizwe n'abadayimoni barihinduye maraya, ariko rikora uko rishoboye kugira ngo rigaragaze yuko ari irya Kristo. Ubwo rituma n'ubutumwa bwiza bwa Kristo bubwirizwa ku mugaragaro, nubwo muri ayo madini ho niba Kristo abatariyo, ariko ubutumwa burabwirizwa ku mugaragaro.
rero bikaba ari byiza. Hari igihe kiri imbere ibi bitazashoboka. Ijambo ry'Imana yavuze ngo kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse ufite icyo kimenyetso cyangwa izina rya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Ahangaha hari icyo dushaka kuvuga kandi gikomeye, nuko mu kinyejana cya 18 hadutse gahunda nk'uko Rene yabivuze y'abantu gutangira kuba rationalistic, ukuvuga ngo kuyoborwa na kamere n'ubwenge bwa kamere, ubwenge bwa muntu mu bintu byose harimo n'iyobokamana. Iyobokamana ryatangiye gushyirwa kuri gahunda, ari nayo cyatumye abantu benshi bizwamo imyizerere yo kwishyira ukizana, ari bita liberalism. Noneho n'ubutegetsi n'ubuyobozi bw'umuntu buhinduka republicanism, n'ubutware bw'imiryango bukurwaho, ibyo twita patriarchalism, ibyo byose bikurwaho. Noneho hazamo no gusenyuka k'umuryango hisunzwe cyangwa hifashishijwe icyago cyitwa uburinganire. Ibyo bigera no mu bana, abantu bose ubu bakaba bakura nta muco kubera izo mpamvu. Ibi rero niyo byatumye haza iki cyago cyo bise ikimenyetso. Abakira izo nyigisho n'ayo mahame mu bitekerezo byabo bakaga gukurikira ubuyobozi bw'Imana n'imyitwarire yabo, bamaze gushyiraho ikimenyetso. Icyo kimenyetso se ni iki? Ni ikimenyetso kigaragaza kwigomeka ku Mana. Kuko abantu naho bari mu rusengero cyangwa iyobokamana rigizwe n'amadini anyuranye, ibyo ngibyo ni ukuhaba gusa kugira ngo bahagaragare, ariko imitima yabo yamaze gutwarwa n'ibi ngibi kandi usanga banabiburanira. Ingero ni nyinshi, ariko turebye nk'ingero tujye nk'ikibazo cy'uburinganire cyazana ikibazo gikomeye cyane ukivuzeho cyangwa ukacyamaganya, kandi abakurwanya ni ba bandi n'ubundi bitwa bene so, ariko bagashaka n'impamvu zose icyo kintu bagishyira imbere. Ari nayo mpamvu ikiyobokamana rimaze kwangirika, sigaye riyoborwa cyangwa rigakoreshwa binyuranye n'uko Bibiliya ihamya itorero rya Kristo rikwiriye kumera. Mu 18 akavuga ngo hano ubwenge buri, ufite ubwenge abare umubare w'iyo nyamaswa uko ari umubare w'umuntu, kandi umubare we ni 666. Bakundwa, hano ubwenge buri, vuba ntabwo ari ibintu by'umuntu apfa kureba, ntabwo ari ibintu ushobora gufatwa redini runaka, ahubwo ni ihishuriro ry'umuntu akwiriye kugira akamenya ibi bintu. Ngo ufite ubwenge abare umubare w'iyo nyamaswa uko ari umubare w'umuntu. Reka rero dusenge. Mbere na mbere ndabaza kubashimira abashaka kugira bavuga kuri ikiganiro. Telefone yanjye igendanwa ni 0788 50 60 Abadiaspora mwashyiraho akamenyetso ko guteranya 250 788 50 60 mukaba mwavugisha mugize amatsiko yo gushaka icyo muvuga, cyangwa nanone mukaba mwanyandikira kuri za comments kugira ngo mugishe icyo tuvuga ku kiri kiganiro, icyo mutumvise dushobora kukiganiraho. Murakoze rero, Imana bamugisha kandi bagirire neza. Kadusenge. Imana shimwa, Imana nyir'ingabo kandi nyir'imbabazi nyir'impuhwe, tugirire neza ikiganiro kizashobora kubaka abacyumva kandi kibakomereze urukundo rwawe no mu gukomera kwawe no mu kuri kwawe wa Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.